urutonde rw'imboga zirindwi zagufasha kwinjiza amafaranga wibereye mu rugo rwawe. Izo mboga tugiye kukugezaho muri video nizo twakoreye ubushakashatsi kandi tubwitondeye. Ni imboga za internet zagufasha kwinjiza amafaranga kandi utavuye mu rugo. Reka tujye ku rubuga rwa mbere. Urubuga rwa mbere rwitwa amazon.com. Amazon.com rufite programu yitwa Amazon Associate. Ni programu ya Amazon ishinzwe kwamamaza. Ikoritis. Ni ikorana n'abantu bafite imbuga za internet cyangwa ababloga. Ababloga twabita nk'abanyarubuga. Ababloga ni abantu baba barafunguje icyo urubuga ku cyo twita blog, bakaba banyuzaho ibitekerezo byabo ndetse bakanyuzaho n'ibindi bakura ahandi, bigatuma bakurikirwa n'abantu batandukanye. Ku buryo rero bashobora gukorana na Amazon bakajya banyuzaho link ku mbuga zabo. Noneho iyo hagize umuntu ugira ikintu agura kuri Amazon, dufata urugero yenda aguze telefone, aguze computer, aguze kamera, aguze bag, iyo bigenze gutyo bagwaho amafaranga ya pourcentage kuko uwo mukiriya aba aturutse kuri wowe. Tugiye ku rubuga rwa kabiri. Ni urubuga rwitwa upwork.com. Kera urwo rubuga rwitwaga Elas cyangwa Odesk. Ni urubuga ruhuza abantu bafite ubucuruzi bakora ndetse n'abanyamwuga bashaka akazi. Ndetse n'umuntu ku giti cyiwe ashobora gutanga akazi. Abo bantu biyandikishije kuri urwo rubuga bakagakora, noneho bakishyurwa amafaranga. Urwo rubuga twavuze ni urwa kampani yitwa Upwork Global Link. Ifite icyicaro San Francisco muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo wiyandikishije kuri urwo rubuga, hari serivisi nyinshi zitandukanye ushobora gukorera mu rugo rwawe. Twavuga ngo niba uzi gukora ibijyanye n'imbuga za internet cyangwa amaprogramu yo muri telefone, ushobora kubisangaho, cyangwa uzi ibyo bita design and creative work, cyangwa uzi ibyo bita sales and marketing, ibijyanye no kwamamaza, cyangwa ibyo bita admin support work, customer service work, data science and analytics work. Ibyo tuvuze bigiye bifite utundi duce twinshi dutandukanye. Rero ujya mukinjiramo ukareba agace usobanukiwe neza, ukareba akazi batanze, noneho nawe ukagakora ukabihemberwa amafaranga wibereye mu rugo. Tugeze ku rubuga rwa gatatu. Ni urubuga bita redbubble.com. Uru rubuga twakwita ko ari isoko ryo kuri murandasi rishingiye ku bihangano byatanzwe n'abarukoresha. Urwo rubuga ni urwa sosiyete ya Redbubble ifite icyicaro i Melbourne muri Australia, kandi ikagira ishami muri San Francisco muri Amerika, ndetse ikagira n'irindi mu ntuze mu Budage muri Berlin. Redbubble ikaba izwi ko ari ya mbere ku isi mu gutanga serivisi abantu batanze komande y'ibyo bashaka kugira ngo bapuritinge. Kuri urwo rubuga iyo ugiyeho usanga nk'urugero hariho
nka t-shirt hariho phone covers hariho n'ibindi bitandukanye haba hari ikintu kimeze nk'intuze nka hariho design ujyaho ukanzeho ubona uburyo bwo kuyihindura byoroshye bidasaba yuko uburi umuhanga mu bintu bya design ushaka guhindurika intuze ibara ushobora guhindura amagambo yanditseho ushobora gushyiraho agafoto runaka kw'ikintu runaka iyo hagize umukiriya uza agashima icyo kihangano wakoze iyo kapani ifite urwo rubuga ifite igipuritinga bikaza nimba ari umupira igapuritinga ibyo wanditseho cyangwa ibyo washushanyijeho iyo kapani ikishyurwa nawe ikaguha porusantaje y'amafaranga uba wakoreye ushobora gukora ikintu kimwe ushobora gukora ibintu byinshi bityo nko mu gihe cy'ukwezi ukaba ufite amafaranga afatika wakoreye kuri urwo rubuga bityo rero wicyo ubusabwa ntabwo kazi ibyo kuvangura nafata icyo gihangano wakoze ugiye gukora delivery ku wacyatse wapi icyo ugomba gukora ni icyo ngicyo kandi ukagihemberwa mu gihe iyo kampani imaze kukwishyurwa ubwo reka tujye kuri ku rubuga rwa kane wakwibaza ni uruhe ni urubuga rwitwa usertesting.com uru rubuga rwishyurira abantu kugira ngo batange feedback cyangwa batange uko babona ibintu cyangwa batange ibitekerezo kuri serivisi no kuri produit cyangwa igicuruzwa runaka kiba cyasohowe na kampani zitandukanye zigakoresha uru rubuga kugira ngo barebe uko hanze bakibona nimba gikunzwe nimba ari byo bagomba kugihinduraho kugira ngo kirusheho kuba cyiza ku isoko bakoresha urwo rubuga uru rubuga twamenyesha yuko hari n'amasosiyete akomeye ku isi yagiye arukoresha urugero twa nka Facebook kampani yitwa Wikipedia yitwa Evernote Microsoft kampani yitwa Dropbox kampani yitwa Yahoo na Adobe abo ayo ni amwe mu makampani yagiye akorana n'urwo rubuga urwo rubuga narwo rugakorana n'abantu nk'uko nawe uri kureba iyi videwo ushobora kuba umwe nawe ujya gutanga feedback kuri serivisi na produit cyangwa n'ibicuruzwa biba byanyuje kuri urwo rubuga rwa user testing twavuga twarangiza tutavuze yuko urwo rubuga abantu bamaze kurukoresha barenga miliyoni eshatu bakora izo serivisi kandi babihemberwa noneho tugiye gusa nk'abavuga ku mbuga nakwita nk'aho zisa nk'aho zikomatanyije hamwe nk'eshatu ariko icyo tuvuga kibumbiyemo ibirenze izo mbuga eshatu abantu benshi bazi urubuga rwitwa eBay bazi urubuga rwitwa Amazon bazi ari Express ndetse n'izindi hari abantu bajya bafata ibintu biriyo bitaba nko mu Rwanda ukabona icyo kintu ukakigura warangiza iyo kije kikakugeraho ukongera ukagishyira ku isoko cyangwa abantu bakaguha amafaranga ukakibagurira noneho bagatekereza cyazaza ukita ukibashyira ubwo buryo bubiri burashoboka ibyo nibyo bita drop shipping kuvuga ngo ugura ikintu kikaza ukita ugiha nyiracyo kitiriwe kijya muri stock ubwo ni uburyo bufasha abantu batari bake mu isi bakora online kugura ibintu bakongera bakabitanga mu buryo bwa drop shipping rero nimba ushobora kuba ufite amafaranga make aringaniye cyangwa wayabona ushaka kubikora gutyo ariko bamwe bashaka guhura n'ikibazo kiva kiti ese nakwishyurane kuri internet kijyanye n'icyo kibazo video
Video ziri imbere, imwe muri zo uzajya udukurikira uzayibona. Uburyo waba uri hano mu Rwanda ukishyura ikintu kiri muri Amerika, ukishyura ikintu kiri mu Bushinwa, ukishyura ikintu kiri i Burayi, kikaba cyaza kikakugeraho kandi utavuye mu Rwanda. Wabikoreye mu rugo kuri computer yawe cyangwa kuri telefone yawe, kuri tablet yawe. Wowe nta kindi usabwa, ujye usura channel yacu uzabimenya. Reka dukomeze ku rubuga rwa gatandatu. Ni urubuga abantu benshi bazi kandi ruharawe cyane muri iyi minsi rwa YouTube. YouTube.com. YouTube ni urubuga rwa kampani y'Abanyamerika yitwa Google, abantu benshi turayizi. Iyi kampani yaguze uru rubuga n'abagabo batatu barushinze muri 2005. Abo bagabo akaba ari uwitwa Steve, uwitwa Karim ndetse n'uwitwa Chad. Abo bagabo uko ari batatu nibo bashinze YouTube, barangije Google muri 2006. Iraza ibishyura miliyari imwe n'ibice 35 by'amadolari, bityo Google irwegukana gutyo. Urubuga rero nyuma y'uko yarwegukanye Google karumaze igihe kinini rukoresha, abantu barukoresha. Uru rubuga ushobora kuba wajya ugafungura icyo bita channel. Icyo bigusaba nta kindi, kuba ufite Gmail account. Ufite Gmail account ukafungura YouTube uhita ubona uburyo ujya ahantu ho ku creating account, warangiza ukareba ibiganiro uzaza unyuza. Buri biganiro biri interesting, ama video meza, ibiganiro wateguye neza. Ushaka kunyuzaho ibintu byo guteka, ushaka kunyuzaho amasomo, ushaka kunyuzaho ibitekerezo nawe wabona byakurura abantu, ushaka kubinyuzaho. Iyo urubuga rwawe, iyo channel umaze kuyikora, nta kindi ubusabwa, ugomba kuyikangura abantu bakayisura, ikabona abantu bayisura ari benshi. Iyo uko bagenda baba benshi biragufasha nawe kugira ngo uzabe wazabona amafaranga. Kuko urugero Google itangira kwishyura abantu byibuze iyo bafite abasubscribers cyangwa abantu biyandikishije kuri urwo rubuga bagera kuri ku 1000. Yenda abo ukaba ufite abantu byibuze bajya ku 1000, yenda basura buri munota bakaba bari gusura icano yawe. Google itangira kwishyura amafaranga, hari uburyo ubikora ku buryo Google izaza ikwishyura. Ya reka none tujye ku rubuga rwa nyuma, ni urubuga bita Fiverr.com. rukaba ari urwa sosiyete yitwa Fiverr nyine, ya ikaba ikorera mu mujyi wa Tel Aviv muri Israel. Ikaba yarashinzwe muri 2010. Intego yayo nta yindi ni uguhuza abanyamwuga bari muri domaine zitandukanye, abantu bize ibintu bitandukanye kandi bazi kubikora neza, ikabahuza n'amakampani cyangwa abantu ku giti cyabo baba bazanye akazi ngo gakorerwe aho ngaho. Urugero twatanga nka serivisi zimwe zikorerwa kuri urwo rubuga, umuntu yakubwira twavuga nka gukora amarogo, gukora website, gukora ibyo bita search engine optimizer, voiceover, translation, data entry ndetse n'ibindi. Nawe nusura urwo rubuga uzabibona. Rero turagushishikariza yuko wagerageza amahirwe yawe ukagira ikintu ukora, nawe ukareba ko wakwinjiza amafaranga wibereye mu rugo. Hari abanyeshuri bafite umwanya munini batazasubira ku masomo vuba, hari abantu b'abashomeri, hari abandi bantu nta kazi kenshi bafite, ushobora no kubikora uvuye mu kandi kazi, bityo ukigerageza andi mafaranga yakwinjira. Kuko ukoze uriya amafaranga ukaba n'andi y'inyongera, ni ibintu byiza.
turagushishikariza yuko nimba kuba kuba wadukurikiranye yenda washishikajwe na video yacu, icyo tugusaba nta kindi, kanda uhara kanda subscribe, kanda uhara akazogera kugira ngo ujye ubona notification y'ikiganiro dushyizeho, video dushyizeho, ukande like, ukande share, uduhe komenti, nimba ari n'ikibazo ufite ugitubaze muri komenti, tuzagufasha kandi turizera ko tuzakomeza kubategurira ibiganiro byiza by'ubwenge bimwe mutari musanzwe munazi, kandi bishobora gutuma mukorera amafaranga. Turabashimira kuba mwakurikiranye channel ya Niyonzima Emile Official, uwo mwumvaga yari Niyonzima Emile, naho ubutaha murakoze cyane.